wakoze subscribe kuri Nyayo TV show nawe utarakora subscribe iki gihe cyo wakora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Uyu munsi rero nje kugaruka nshimira abanyamakuru bose mu gihugu cy'u Rwanda ndetse nabo bari hanze ndetse n'abanyarwanda mwese mufite umutima wo gufasha Imana mwe ikomeze kubaho imigisha myinshi cyane. Ndashimira byimaze rero abanyamakuru ndashimira abanyamakuru nka Gerard Mbabazi, ndashimira umunyamakuru wa Dynamic we yakoze igikorwa gikomeye cyane aho mu minsi ishize nyuma y'iminsi nk'ibiri aho yafashe ibaruwa cyangwa se envelope ajya amanuka gicyago ajya gusura umuryango wa Vava, mama we n'abarumuna we ndetse n'abakuru be ndetse n'abasaza be, aho yasize envelope irimo 500,000 arabwira ngo 500,000 tuzanye muzaguremo kuko Vava Valentine yakundaga inka, yakundaga korora, 500,000 muzaguremo inka muyiragirire uyu mwana kugira ngo azabashe kubaho agire ubuzima bwiza, ikindi ajyanywa n'amata. Mu by'ukuri rero nanone nkagaruka nenga abanyamakuru benshi bagiye bagira uruhare rwo gutangaza inkuru zitari zo. Umuntu yabaka ubufasha bakavuga ngo ni plank bakoze. Bro, nagira nkumenyeshe ko hari plank abantu bakorerwa ni na plank utagomba gukinisha, sibyo? Niba umuntu yaratse ubufasha ufite icyo ugomba kumuha, muhereze agende akemura ibyo agomba gukemura, apana kurenza andi magambo. Cyangwa se niba ntabyo ushoboye, believing hirya yabyo, hanyuma abandi bafite umutima wo kuba babikore kubera ko byakunaniye. Mu by'ukuri rero hari abantu benshi bagiye bagaragaza umutima umeze nk'inyamaswa mu rupfu rwa Vava, aho Vava yagaragaye kuri social media yaka ubufasha avuga ati merewe nabi. Urumva abanyamakuru benshi baratangira ngo hoya ngo urwango ntabwo urwaye ngo uri gushaka amafaranga ngo yo kurya. Yawe twamenyaga ubuzima ntabwo buhatse, ubuzima ejo ushobora kuba ufite ubuzima ejo bukaba ukundi kuntu. Bro, mujye mugerageza muvuge musize, mugire ibyo muvugira kuri kamera, kubera ko izo YouTube channel zanyu cyangwa se izo platform mukoresha ntabwo ari mwebwe muzikurikira mwenyine, hari abandi bantu bazikurikira ibihumbi n'ibihumbi, kandi ikindi si abantu bo mu Rwanda gusa bazikurikira, n'abantu bo hanze y'igihugu barazikurikira. So please ndabingira abantu mukoresha platform zanyu, nubwo tuzikoresha kugira ngo wenda zitubyarire icyo kurya, ariko nanone ujye wibuka ese abantu bari kureba izi video zanjye ni ubwihe butumwa cyangwa se nizihe nama bakura muri izi video? Ese inama ndi gutanga zirubaka cyangwa zirasenya? Ese video na uploadings irimo amagambo yakomeretsa abantu? Ese irimo amagambo yashimisha umuntu? Ese irimo amagambo yatuma umuntu ava ahantu yarari akagera ahandi hantu? Icyo nacyo mujye mu bintu mutekerezaho, mujye uploadinga video nazo nabyo mwabanje kubitekerezaho. Ikindi ndagira ngo abantu bo mu Rwanda dukoresha platform, nyabuneka ndabinginze, niba umuntu akoze ikiganiro cyangwa se akoze inkuru, making sure ko inkuru yawe itangaza ibintu biri byo, making sure ko ikiganiro wa produce gifitiye gihamya. Urumva, nubwo tuzikoreza turi gutangaza amakuru, ubundi ujye ubanza gutekereze amakuru ni iki, ese inkuru ni iki. Numara kumenya agaciro k'inkuru cyangwa se ikinkuru ishatse kuvuga, nibwo uzabasha kumenya ibyo ugomba gutangaza cyangwa se ibyo ugomba uploadinga. Mu by'ukuri kuri iyi mihanda, izi platform dukora zitubyarira amafaranga, ariko nanone zikatugira abastari. Ariko ujye uvuga ngo niba ndi umusitari, sosiyete yanjye cyangwa se sosiyete ndimo ni iki nayifashije? Icyo ni ikintu wagakwiye kubanza gutekerezaho, ukamakinga sure ko nta muntu uruze gukomeretsa. Urumva, ndabashimiye cyane rero. This is Nyayo TV show. Iyi channel nababwiye ko izayica ibintu bigiye bitandukanye, amakuru y'imyidagaduro, amakuru yo muri showbiz, amakuru y'imikino, ndetse n'inkuru. N'undi muntu wese waba ufite inkuru, ca muri inbox cyangwa se muri
utwandikire, hanyuma utugezeho igitekerezo cy'inkuru ufite. Nidusanga ari inkuru yubaka tuzagutumira uze uganirize abantu. Nibyo ngibyo tuba dukeneye ubundi. Ndabashimiye cyane rero. This is Nyayo TV show.